Ntago ari uko ntago tubaho ngo nuko tuzi icyongereza n'abatazi icyongereza tuzabaho. Yego rata. Mba numva nta n'ikintu bintwaye pe. Eh. Nta nubwo njya nkunda no kuvuga ngo ntago nize kuko nimba ndi mu mwuka nkaba nkibasha guhumeka. Ubundi ari abantu bajya hanze bakiga bakiga bakiga. Ariko ntago Imana igendera ku bwenge wakuye muri Amerika. Ntago igendera ku bwenge wakuye mu Bubiligi. Niba utazi kubana n'umuntu neza ukaba utazi gukoresha ukuri mu kazi ukora akariko kose ntago cyacyongereza wize hanze ari cyo kizakuhesha akazi ubwo ikibazo nuko ati atari buyifa aro mwiriwe mutese amahoro yewe narindi kumwe na Irene arambwira nyine ngo mbahamagare mbifuriza urugendo rwiza nyine rwo kujya mu Burundi. Muzagenda ryari se? Na none nongere ngusuhuze kandi nkwifurize kugira ibihe byiza aho uri hose wowe ubana natwe umunsi ku wundi nizere kuri amahoro ndetse n'ibyo ukomeza gukora bikugendekera neza akabisa. Of course ni MIE Empire nitwa Irene Murindabi nkwifuriza ko ukomeza kugira amagara meza cyane nyitakasha makokero cyangwa se Mordekai kuri kamera yawe nakugaruriye icyamamare itwa Dorimbogo Valentina. Ese na yandi barakwita Valentin? Na yandi banyita Dorimbogo gusa. Njya nko mu isoko nagera mu isoko bakampamagara bati dore Valentina bati Dorimbogo. Ati ngo ntugurira imyenda umwe turangurira Yesu. Nata nyine ndi kwirukanga. Gata uri kwirukanga. Ese Valentin reba hano makuru yawe? Ni meza. Ntabwo twaherukanaga. Ariko waragiye urabyibuha uracyabyibushye senaze aze kubyibuka agukubita agashuruta azamuka berekane ukuntu usigaye wambara ntabwo nabyibushye cyane waragiye uragasokoza urakanyereza ibintu bimeze neza twarura dusiga ubu nyamajeke bakumenya baramenye tujye kuganira twaherukanaga kera umbwira amakuru y'iminsi ibyo umazemo iminsi n'ukuntu uri kugenda urwana n'ubwamamare nzi ko bwanakugoye kuko uri mu bantu bamamaye mu buryo butunguranye bivuze ko bishobora kuba byarakugoye. Rero ndi kumwe na Tom Transfers mu byo nkora byose nkubwira ko amamodoka meza akodeshwa nagurwa ari aya Tom Transfers. Nimba ubikeneye rero nca kuri website yacu yitwa www.tomtransfers.rw cyangwa se unahamagara nimero ziba kuri iyo video nkunda kubashyiriraho. Ikindi kandi nimba uri kubana na MIE Empire menya neza ko ubukwe kufite telefone nziza cyane uhabwa na Samsung 205 ti ibintu akabari sawa cyane. Dushimira cyane Onomo Hotel iduha ahantu heza dukorera ibiganiro cyane ko nawe nikeneye kuruhuka kunywa agakofi cyangwa se n'ikindi ushaka cyose waza muri Onomo Hotel. Ni ahantu heza cyane by the way, heza kabisa munsi y'inyubako ya RSSB aho ngaho mu Kiyovu rwose. Onomo Hotel niho iba yibereye. Fafasha kanzombe bayita ngo iki nisisanzwe se nakasanzwe ko mu gitenge nako agiye kudodesha nakaguse kadoze mu muke yo duherukana kera ngiye buri iki gihe gishize hari ukwezi se gushize kumwe se duherukana kera uri Kanombe nako ntabwo ari kinini gihe gishize duherukana kera ari kinini ntabwo kirenze amezi abiri uri Kanombe uza no kumagura kuri telefone urambwira ngo uritahiye. Nicyo kibazo ko cyo duherukana ngiye. Nicyo gihe. Hese vava. Ko numva ko byari byagenze gute? Kugira ngo ufate mwanzu vanga ngo nditahe ibintu by'i Kigali ngo ndabirambiwe. Ntago nabigarukaho kuko nabivuzeho kenshi cyane. Na ni ibintu nyine byajemo ibintu by'akavuyo. Haza kuba umwana hariya mu rugo bizamwe ibintu by'akavuyo bizamwe ibintu by'ishyari. Nuko ndavuga ni reka mbe ngiye mu rugo Imana yonyine nibishaka izanshakire undi manager.
Hakomaze kukureba narakwitegereje. Ugira isoni. Eh, ngira isoni. Utavuga ureba umuntu we, uvuga ureba ku ruhande buri gihe. Nkunda kugira isoni nyine kubera tureba tuganire turebana. Nyine umuntu agira isoni. Kubera igize. Ese mu cyari bivuze kugira isoni? Ugira isoni ukura ku butaragi umenyera gura n'abantu benshi. Eh, ugira isoni. Asaba mese baze Kigali baratena ko abaye muhetinzi. Ko nsigaye mbona ngo mfate n'aba boyfriend n'abakunzi baje. Ngo nabo dandi babandi ngo baza bari gutwika niba ari gutwika gusa. Eh. Eh, ariko hari n'u wigeze ku wimo niba ari muhanga anzanira impano. Impano y'iki ubwo? Ya anzanira impano nyine isanzwe. Sanzwe. Eh. Sanzwe miki. Isanzwe. Yiri sanzwe iri miki. Nyine ni imana isanzwe. Yakantu ka kagasakoshe. Yakoze na gashakoshe. Impamvu nzi kuvuga ndikuvuga ngo ntawe kwe kubyitinya abantu. Umaze guca imbere y'amakamera menshi. Menshi kabisa ku rwego ewe. Ibintu se Valentine arabibasha. Valentine? Karam. Ibintu arabibasha? Nibikize. Eh? Iko. Shanago bakaba gushyira imisu kare. Eh? Na kibasa. Bino bitabya cappuccino urabizi? Mhm. Bya cappuccino nabyo zi? Akandi ukora ahantu numvishe ngo biba. Oya. Ni cyayi se? Eh na gacyayi kagakaba kavanze mu tundi tuntu tumeze neza. Eh. Iwacu rero bagukorera icyayi ushaka ngo ribangwa ari kitwa ngo Afrika niba ari iki. Icyo nicyo njya nkwa. Kitwa ngo iki? Bangwa ari Afrika bari Afrika bwoko ki cyo nicyo njyanwa mu gitondo cyane kitwa ngo iki kitwa ngo iki ni Afrika ikira ndibagiwe yare nicyo abitatu bagukora nyine cyayo ushaka ngire wazubwire cyayo bwa kitwa ngo iki no kuri ngo nago nyine ngo na Afrika sinzi nyine bindi bongeraho ndabyibagiwe ako rero nawo uzadusebye ukora ahantu bacuruza ibintu kabutazi no kuntu byitwa nibyo byaye amazina yabyo nayo mba nsimba numva ari cyaje gisanzwe nk'ibindi ariko bakabyita amazina ngiye nasi eh ibyongereza nibindi eh ibintu rero babije mu rwaserera twanavuganye wibereye iri urambwira uti cyaba naritaye numvisha ari ibibazo mama yarambwiye ngo sinzanduranye nukuri nyine byabaga ari ibintu byakavuyo wenda nahura n'umuntu akambwira ati nzakwigisha imodoka wenda wanyamamarije nagira mu rugo aka manager tese kubera iki wamamaje ko warugi ugiye kuri radio kubera iki wamamaje ngiye kuko nari mvuye mu cyaro maze nka nk'ukwezi kumwe ntabwo nabanga nzi ngo ndamwishyuze yego ubwo rero arambwira ati nkwemere kwigisha imodoka nta mafaranga nzaguha manager ati azakwishyure kuko yagukoresheje ndavuga ni imana ntabwo nzajya kumurega kuko sinzajya kurega ngo mbwire leta ngo yanyemera amafaranga nayo yampaye nibwo nakoze mu mwidagaduro mbikora turi guseka n'abanyeshuri nyine abanyeshuri muri kaminuza turi mu kavuyo amafaranga yigeze anyemerera ariko ndashimira imana ko yaje kumuza n'undi mu mama nyine wo muri Amerika yemera ku kunyishyurira ndayiga nta namatiko abayemo ese mama noneho iyo mikoro n'uyizunguze cyane ngo bakumve neza wari gusobanura ibintu byumvikana ubushize naganire n'umuntu wo muri atabahita ngukira action ha nyine bagiye kuririmbira akantu kakaho ngo ari nabo nyine bakubwiraga ngo bamamarize arambwira ati sinzi n'ibikiganiro barakibonye arambwira ati Valentina ikintu yapfuye n'umuntu babanaga ngo yanze kuturega oya ntago ari cyo twapfuye we ngo wanze kubarega uvuga uti ngiye nta kintu abantu mbabaza twabivuzeho nyine musobanurira ko nta mafaranga twigeze tuvugana ko twakubitanya akanyobora ati uranyura hano kanda kuri rimwe nyine muri resanseri tukazamukana muri resanseri tukabanza kunyura ahantu akorera kahanyereka ati nyamamariza kano kantu tugashyire kuri WhatsApp mbese nyine musobanura ukuntu byagenze yego noneho agashaka ngo azinduka ageyo nkashaka ngo ajye kunyandikisha wagashaka ngo ahuko abanze ahure nabo ngo bagire icyo bavugana ku mafaranga ngo ampe amafaranga ngo nzi yigishe nkamusobanurira buryo ki atigeze anyemera amafaranga ahuko yanyemereye yuko azanyigisha ari nawe wigishije Josiane ubwo ni wa mugore wari ufite company yigisha gutwara no ni mama mwiza nini shuti yanjye naramukunze kubi
ubwo rero manager ati kuki batakwishyura kandi bagukoresheje ati ngiye ibintu byawe ndabivamo ndakwihorera noneho nkavuga nti nushaka uzabivemo kuko ngiye numvaga ntari bujye gushoza urubanza ngo ndikurana n'umuntu mbese tutasezeranye nk'ikintu ngo abe yakirenzeho kandi twagisezeranye ntacyo twasezeranye twazamutse tuganira ajya kunyerekana akorera mpasanga abana banyeshuri ati turagufana tuganira bisanzwe ni nakantu katatwaye n'amasekonda ariko rero nawe nubwo ngiye kurundi ruhande manager ndamwumva ni impamvu mwumva nureze ko bagukoresheje ibintu yarakeneye ko bibyara inyungu nyine none se ngiyewe mvuga ko icyiza wenda cya icyiza ku banyarwanda icyiza abanyarwanda bakunze ariko gaciro kanje ari ryo shema ryanje rero niba kiri buze ku bari bugikunde akaba yagikunda akaba afite nk'igihembo cya 50 ugashaka kumurega ngo nagwe igihembo cy'ijana kandi se ntacyo afite usanga bijemo ibintu by'amatiku naho yagira ati ngiye urase nzamufana urase ni igisambo yaraje arandegancisha amafaranga yanaya kandi byo nibyo wanze mbese bibaho nabwiye n'Imana nti mana uzambare ntazagira umuntu nzaburana nawe nzarinde nipfira nta muntu mburanye nawe nushaka kugera mu rukiko ndaratinya ese watinyira iki ndatinya n'ukuri watinyira iki baratinya ushinze umuntu ibintu by'ibinyoma hari ubwo bikugaruka leta ikaba yaguhana kuko nawe wagiye kubeshya ni ukuvuga ngo bari bakwemereye kukwigisha imodoka ariko nta mafaranga bari yabinyemereye nyuma yabinyemereye nyuma yarampamagara ambwira ati ndabikwemereye ninjye wigishe Josiane turaho ngaho hari mu rwenya muri rusange nta kintu twigeze tuvugana yego amba ibyo biba birabaye rero bizamo akavuyo ubusubiye mu cyaro ubu niwikozeho imodoka bari kukwigisha ntibahise bavuga bati mumwihorere kandi nageze mu cyaro njya gusenga Imana irambwira ati kugira ngo ufi hariya nabigizemo uruhare ngiye kukongeza umushahara njya gusenga Imana irabimbwira akavara ati Imana yabikubwiriye hehe ni ukuri hari umuma mu byo nsengera ntago wari wamubona wapi mama duturanye ujye unsengera kuva kera aransengera ambwira ati Imana igiye kuguha icyo kurya n'icyo kunywa n'icyo kwambara ati kandi Yesu akwemereye akantu noneho ngiye nkagira ngo wende se mama Yesu yakwemereye akantu tuzahura angurire fanta akacamara ati narora niba se akana kari ko bikanyobera kumbe kuva kera burya Yesu yakwemereye akantu ukagira ngo ni umusore uzakazana mbona mpaye imbaraga muzana Bruce Meredith mbona mbonyi ubwo rero ejo bundi nabwo abimbwiye ntabwo nigeze mbishidikanya kuko iby'inka narabibonye kandi noneho narengaho ampe ebyiri arambwira ati nkwemereye umushahara nkongeje umushahara uzanasaguka ati ngiye kuguha akazi ati nkuvanye ku mushahara wavugaga ko nta kintu wawuguramo ngo ugire iterambere icyo gihe uri wasubiye mu rugo ni nabwo Meredith yaraguha amafaranga bagiye kugura iyi mashini numvaga ndabuyagure mu imashini ngeze mu rugo nsanga abana bose baradoda mbona icyarahani nyine kirimo ibintu by'akavuyo kandi noneho ikaguma imbwira ko izampa akazi ariko wageze iyo ngubona Bruce Meredith arafunze biriya bintu wabikuye he nabibonye ko nuza nyine kuri telefone kuri YouTube mbona bamwambitse amapingu na telefone nari mfite icyo gihe yeah. umwana twiganaga witwa Sharire wabinyeretse turi ku gisezero nyine ahantu twigaga ku kigo yeah. arambwira ati dore wa mushuti wawe bamufunze yeah. ntabwo bishoboka yeah. ati buriya ni ugutwika kandi ngo yarakusigaye imibi bwana supamanaje yarari kubeshya iyo yintu uraje ubisobanure neza by'ibi bwana by'ingurube ngo Meredith yagusigayemo yagusigayemo ibwana supamanaje arabeshya yarambwiye ngo saa 8 ngo urajya mu ngurube ngo ziwe ngo avanemo ikibwejo ngo nzakuzanira icy'umukara ngo cyangwa ngo icy'umweru ngira ngo nibyo nanjye ruzanzanira icy'umukara ngo azanzanira ngo n'amatora noneho wewe warambwiye kuri telefone ukambwira ngo Bruce Meredith bamufunze ngo niwamufungura abanza guha ingurube zawe kandi yarambwiye nyine ngo niwe ngo wamubwiye ngo agende ngo ayikuremo nyine numvaga ko super yaragushutse ngo Meredith yamubwiye ngo ngo azanzanire ingurube kandi ari ukubeshya nuko rero ngiye nyine ku gisesero bandi bana bakajya bambwira ngo uvara ati ngo ngwino urebe ngo mushuti wawe ngo yambaye amapingu ngo bamufunze ego ni mana yanjye ntibabanze bamufungure ni dore ko umuntu ugira neza atagira amahoro
ngo bamufunze ngo kandi ngo bamuhoye ngo yandirimbo ngo yakinyuma ni none se ko ari uburenganzira bwiwe ni niba arayikoza kumva ari nziza niyo bamufungira bakwe ko bamuhoye agaki ngo yandirimbo ngo yitwa kinyuma ngo niyo bamufunze reka gende wero bamuhoye akinyuma mbese ngo yego eh numva nyina ari ibintu bitabaho arafuga ati ntabwo ibyo bintu bikunda abanza n'ingurube zanje eh ntibamufungura abanza n'ingurube yanjye yanjye bamagara supermanager yange ku kwitaba noneho rero ibintu byawe koko wa mugana ibyaje mu supermanager buriya wenda manager mwahuye gute ubundi kugira ngo bigeraho mbona bisa ikanombe Anzani yangu bihumbi makumi ya biri, nukambere nari mubonye. Ari nabwo ngo warayiwe. Nukubeshe nahonze. Nukuri, noneho duhurira kuri docoyisi keremanyi na duhuje. Yego. Aravuga ngo nagwa nzi nukambere ngo mbonye. Kandi ushwana na manager wawe. Sponsor niwe muntu waje akagufasha ukara. Nagiye mu gitondo. Noneho arambwira ahubwo manager ati super manager yakwemereye Imano zawe wigenda ataziguhere kuze kugenda nyuma ya saa sita yego niho yenyamasheke nikureka ngende mu gitondo niba yazinyemere kuko byukuri nzagaruka nzifate none wa manager wange arakara bajya ku kazi nange nditegura neza igiye nsotse ngeze ku marembo mbona imodoka ihagaze nk'hari yego mbona umuntu avuye mwasa yihuta ngo varati ngo ni ngiye super manager kwakira ibihumbi bya 20 ari ndu mugore narorara dufotora ngo nakwemereye ngo ariko ngo matora nayo nazanye ngo nzayikuzanira iwanyu ngo nikibwaje ukingurube ahita agenda yihuta cyara mu modoka baragenda basaba rifuti ngo bangeze muri nyabugogo barambira ati ntago ari wo tugiye cyane ko yarambaye n'amafaranga rega moto yego ubwo rero ngeze mu rugo akajya guma nyine akampamagara ariko akambwira ibintu bitabaho ibikize bitaba yakubwira bako ari inkuru nyine ngo narayiwe ngo yaranyirukanye ngo natike mfite ngo manager wanje ngo njya kurari we ngo arancumbikira ngo ubu ngubu ese ko bonde wanumva guhakana n'ubu ko numva uri guhakana super manager akubwiye kubwira ngo murari niho ariko arara kandi ntaho nzi ntanubwo yigeze ambwira ngo nkujyane abari ibintu nyine bakoze by'inkuru ntaho nzi byo gutwika ego mana nuko ubwo rero nyine nibwo nageraga mu rugo akajya guma mpamagara ambwira iby'iyo matora n'iby'izo ngurube ariko noneho nkavuga ese Bruce Melody naba yarampamagaye akabimbwira ese ugira nimero ye ya Bruce Melody ndeje twaravuganye ambwira ese ko ngiye gukora ya ndirimbo y'imbogo n'imvubu ntabwo uzamfasha arambwira ati ngiye kujya mu Burundi nimva mu Burundi nibwo tuzavugana yego iwacu rero hari igitaramo ngo ninjoro ndamwandikira ariko ntabwo yigeze ansubiza ariko kare nyine twari twavuganye arambwira ngo tuzavugana navayo ariko ntabwo arajya Burundi mubaza aho umuntu nimba yagiye yego uti wawe nongera mama Mugabo mubaze uti mwagiye mwifurize rega ibihe byiza yagira ngo nuko umuderanja ubwira uti mwifurije igitaramo cyiza Burundi batsuhuriza ari mwebwe mumuhamagaye ngira abafana benshi Burundi yagira abafana benshi Burundi yandirimbo yanjye bayijyanyeyo none se urumva nyine atabwe ko no kugusuhuriza abafana be Burundi muhamagara mubwira uti bimeze bite oya data gira ngo nuko umuderanja bagira ngo ndeko ufite nimero cye ndayifite nyaraka ndayizi nimba atariyo ndahita mbimenye wasa nguvugana n'undi muntu ukagera kuri Bruce Melody kuko n'ubundi wari uzi ko ngakora imibi bwejo nyine ni super manager wari wabimbwiye niwe wumvise rwose wanjye ko super manager we ariko yari yakurakaje reka ngufashe mikoro nyereke kamera super manager ngo ni ko amera ngo akunda gutwika niko ako bagusize utwara koko ibintu umukecuru ntiyabibonye akavuga ati ibi ni ibikivava natwisize ejo bundi ubu n'abagabo murabona inzu nzara kuba zisize umukecuru wanjye se nta kintu yavuga kuko ibyo ku munwa nibyo avuga ngo ni bibi ibyo ku munwa nibyo yanga kandi natwo tujya udukubitaho barabimbujije bya bindi ujyanye najya gusigaho ndese wabikubujije abafana banjye barabyanga ntibabikunda abafana bawe telefone se kukanda bikanga noneho byenze bite
Ajya mu password kabanza kwanga kuvamo. Ntaye. Unda cyategereje. Reka nze nsirebe. Ndacyategereje rwose ko zibona uri murambeshya rega nakubonye mwana tani mbogo. Oya no kore sinjya. Shava va no kambeshya nge nta muntu ugipfa kumbeshya. Wapi. Twaravuga. Ese nimero ari sugira. Ndi kumwe na bakamana. Eh. Arambwira nyine ngo agiye kugenda i Burundi. Nyamara ntabara kubeshya. Mm-mm. Kazireye buzinyereka. Bivuga ko nazugira. Ahubwo nguye ari kumpamagara ngo yandazifite yarasimaye icyagi. Ntiyanyohereje n'amafaranga kabiri. Iyo kwishimira akoheza amafaranga. Ngahangareka izo nimero. Si uyu muntu uko yanze kuvaho. Umuntu ni kuguhamagara. Kandi kukurushya ubwo ngubwo ntazo ufite katubite byihoreye. Ndazifite ejo twaravuganye. Ntazufite vava. Nzirebe. Wasanga uvugana wenda na manager we. Ariko ntabwo muri kuvuganira wowe. Niwe. Akajyanda. Urumva ngo bitera mu gafuka bikagukundira wowe. Nukore newe. Ntazufite. Nzirebe nukore. Vava ntazo. Kandi zirimo iminani myinshi. Eh? Kaba zirebe. Cyo nzi icyo ntazufite. Uyu muntu kamukupi. So arakubaza iki? Ari no mukavuye ahubwo. Eh, tanze ngire. Nasumere. Ese wa musacinze ukamushaka. Andikamo amazina ye hejuru aho ngaho, ndiye ko atahita. Ese umuntu uko ari kuguma amamagara. Eh? Buretse. Azo fite shavava. Tukomereza ikiganiro waze buze kimwe. Oya reka nzire. Azo fite. Fava nazo fite. Ah mukana tabari nawe atabari umuntu. Bivuga ko aha. Bivuga ko nazo fite. Nase umuntu umubeshya. Oh umuntu yarakubeshye ngo yarakube Ese sibizwi ntiyabiposte nze ko azajyayo wasanga aribo bakubwiye. Wabanje no kuvuga ngo rafunze. Urumva ugira nimeroze. None siko nabo nyamba ya mapingu we nabyo wabonye. Waramubajije. Iyo buzifite amarije koko tiko koko koko pe ntazo ufite rero byemere zirihe singeze zirihe izi ni izi ngizi nyine izi use ni mpamagara 078 mirongo itatu Ese baba ndarangaye nsanga nimero uri kuzivuga. Nyine ni. Ese kwa ruvuze nimero ze kugungungwe nimba riza koko abantu bahita bamuhamagara ari benshi. Bare se bamuhamagara no gupfa guhamagara umuntu se. Eh? Umuntu bamuhamagara. Ese uhamagara twumve nimba riza wasanga atari zo nubundi. Ubusa arita ba. Namba. Namara ntabwo ariza. Izo nimero ntabwo ariza. Ndahamagaye ta. Ntabwo ariza. Ko tuzi ko navuga turi ngihita mwumbwa nimba atari we. Ahubwo ikibazo nuko ati atari buyifa aro mwiriwe mutese yewe narindi kumwe na Irene yarambwira nyine ngo mbahamagare mbifuriza urugendo rwiza nyine rwo kujya mu Burundi muzagenda ryari se Eh. Ese se we. Mbere ko musengera nyine. Numva ko hari. Brice we. Yes. Mwaramutse neza ababyeyi. Yi dore imbogo yari kumbwira ati ngiye mfite imero zo turivuganira ati nibi bwana ntago ari wabyemeye ngo barambeshye. Ingibi bwana by'ingurube ngo wamwemereye. Tugizimana ndere mboga na kuduhamagari ufite igitaramo i Burundi ryari hehe Ni ku itariki ebyiri Mhm no kwese kugira kuza ko igitaramo cya mbere cyatoshye ku itariki 6
ibyo twabonye management yawe yamaze kugera i Burundi wowe ntabwo uragerayo wowe ntabwo tagira ndacyari Kigali acyari Kigali Torimo kamwe furize ibihe byiza twiganirira namwifurije ibihe byiza kandi yubahwe cyakoze cyoranye mfata mikoro yawe umvaga twenge ongera useke twumve va mana yanjye yubaho nukuri Torimo chapa foranye mesh ayo tu warukumbira ngo ntazo mfite hari igihe bari no kumaniza itarezo sinzi wamamagaye nanone arambwira ngo ngo ni Knowless Butera wajya ngira ngo wenda ntago ari we ane se wamenye neza ko ari we oya ntago ni telefone yanjye yarazimye kari ka kandi ka gatushe ntago wamenye nimba warazibuze ubwizo yo guhamagajeho yewe ariko iyi telefone nayo rero irakugora bika ubushyira no kuzuba ikigagagara asanga nahamagaye abantu warigihe nyishyira mu mufuka ngasanga yahamagaye abantu nyine ntabizi ni naho tuboneye kubwira abantu kubwira urumva nyine by the way twimbagara tumuduhamagariye da afite igitaramo Bruce Melody i Burundi nyina gatanze update ubwo Burundi nizere ko bari tayari kuzuba Burundi mundo umuntu abanyuraho bagiyeyo ye bagenda n'indege bagenda n'imodoka banyuraho cyose biragenda bikagerayo kandi ngo nabafite abafana Eh mfite abafana naye ndirimbo yange bayijyanye bayigejeje. Eh eh ase bayigejeje. Ni mbogo nukabeshya abantu. Nuko ari mbogo nimva ubu barayiririmba Burundi. Si ukuri mbogo. Sa Burundi mbogo bayita imbogo. Bangiye mwe ibindi bitero. Bayimba ngo ikibwo ngo mu Kirundi. Bongiye mwe ibindi bitero nuko nayumvishe nk'umunota umwe ukuntu. Nyine mu Kirundi bayirimba. Abafana bangiye biruga bamamagara ngo barayumva ngo ni bayumva Burundi. Nyine Burundi mu Kirundi baririmba gute ngo dore imbogo. Ndabizi se njewe. Urumva rero kutabizi. Niko. Warabimenye ko i Burundi bakumva? Eh, si haje mu Burundi se kundeba. Mu Burundi w'umuhungu w'umwana w'umusore. Eka basore muri iminsi barakurebye shaho vava. Bora nabikurikiranaga. Ko basore bakurebyera. Ni bande se bande byo si byo bayaka mwana ni bari bayaka. No yakawaza. Na se ko nambwiye ngo yange inzoga akaba yaranze azeretse se mwakundana reka reka kubera iki sinakubwiye ngo nzashaka iri wacu mu cyaro njyewe nyamasheke by the way uyu munsi turi kuganira nibwo perezida yabasuye babimbwiye ninjoro birambabaza disi iki cyakuki byakubabajije yagiyeyo nanjye nkamureba byambabaje nyine kubera ko bagiyeyo banunguye simbimenye kuki Nukuri byambabaje. Uyu munsi mukuru w'igihugu yasuye akarere k'iwanyu. Mbabazi yabimbwiye ninjoro, ninjoro. Eh. Ndamubwira nti mbuse ndare nambaye ndare ngende ijoro ryose ati varati hati byihore. Eh? Ati byihore byarangiye. Umvaga se naje kujya kukivuga kumureba. Ariko njyewe nukuri mana menya nta nuwo nabona. Haba hari abantu benshi benshi ariko. Hari n'abatanga ibibazo. Njye nabibazo natanga njyewe. Ariko byibuze wamushimira wamushimira iki tuvuge ko nk'ubu ngubu nubwo utaruri icyo ariko ugize imana ku munsi perezida wa repubulika ari mu karere kanyu nanjye dukoze ikiganiro umuntu se ko namushimiye se akaba yaranze kunsubiza kuva igihe namushimiye wowe ntabwo yabyanze wowe naho ibyamugezeho yarabirebye anje Kagame se ko yabonye indirimbo y'imbogo uwe ntabwo yumvishe ko namushimiye mu kiganiro nakoranye na Rosa ubwa mbere na mbere naramushimiye perezida bari mu kazi kenshi durimbo ari mu kazi kenshi se ntabwo abona baramubeshyera bagapostinga ibintu uruhande rwo ngo babimaye nta nibyo bigeze bamu ngo bakamubeshyera bakabeshyera na madamu we baramubeshyera ngo inzu ngo bamaye ngo nguri ku irebero ngo ya miliyoni 80 ngo ni imodoka ngo ya miliyoni 50 gusa biranibye baba bari kumubeshyira bara n'abantu bakora kwiza amakuru y'ibihuha ariko we iyo yiboneye ikintu ubundi arabyivugira ati ibintu nabibonye ubwo nyine batarabivuze ibyo bintu nabyo yabonye abandi babimuvugiye ntago ari we nuko uzajyaho yaje rero nyine noneho ubundi ubu ngubu wari kuburiye ukamwirebera neza amaso ku maso umva nta mahirwe njya ngira yo kumubona ntayo ese ubwo muhuye wabasha kumuvugisha ubundi kubera iki se kubera iki tarimbo namuvugisha rero njye ubwo se wamubwira iki njyewe kuki ako ishyamba najyaga mvuga ngo nzamusaba basigaye barikinguramo bahinduye irimbi kari agashyamba k'igisigara kari hafi y'abaturage
none bagahinduye irimbi niko bashyingura nakeye ejo bundi barambwira ati dore rya jamba barihinduye irimbi umva guzari musaba se kubera iki se kandi atari ari ry'abaturage nyine gatoya kasigaye iruhande rw'abaturage ariko urumva ko nubundi kagiye gukora ibikorwa bifite inyungu abaturage urumva ko nubundi nta kibazo bifite akamaro abaturage kuko nubundi babakeneye ahantu ho gushyingura ababo sinumva atari sawa bivuze ko nta kintu cyo kumusaba rero ari ufite noza ko gashyamba nyine siko nari kumusaba akoreye akawe kusigaye gukora ufite akazi ubwo nyine byararangiye byaranze akoreye akawe Dore, wadice gara ufite umusatsi wa natirere. Ndani mba kubaye umustari umaze kube ninzobe nabana bazaye mana kanuka kayobe. Yego wansabewe nuko nyine mbaze imisi ntajya hanze kwa bose nago tujya hanze amatara yirwa ariko aka. Wabaye nakayobe umusatsi warawugiranyereza ibintu bimeze neza. Bukebuke. Umunsi asubiye mu cyara mama ni muzaserera. Kubwira ati nakohereje uri natirere. Tavangiye. None ugarutse warabaye ninze. Wanje nago ajya mbuze uburenganzira bwo gukora ibyo nshaka. Umuntu yanga ni umuntu wambara ubusa akambara ibintu bya mine. Mbara ibintu bya mine. Mama ni umukecuru reka. Nyuma rero yuko uvuye ugeze mu cyaro ibintu byasakuje. Waje kugira gutya uragaruka. Sibyo? Hari n'ibintu byinshi muri iki gihe cyawe umaze gucamo. Abo mbona ngo baguhaye amafilime yo gukinamo ngo baguhaye ibintu mbona ngo baguhaye amazu ibintu byinshi maze kubicamo pe nta mazu bamaye baba bari kubeshya tubwire ibyo kuri rero muri iki gihe cyawe nyuma yo kugarutse i Kigali nimuki bimaze kukubaho ibindi bitangaje ku buryo uvuga uti njyewe ubwamamare bwanjye bwangira inyungu cyangwa se ibintu byaranze mu bimenye nk'ako kazi nakabonye kuko nari maze kumenyekana ari nayo mpamvu nshimira itangazamakuru ndabashimira cyane bya bindi byo kuvuga abamana cyangwa bajya harangu bakarira ngo umuntu yabavunye ajye bavugisha ukuri ashobora kubigiramo uruhare bwo akaguha uruhushya ugahura n'itangazamakuru nk'uko yaruha undi wese ariko itangazamakuru niryo riba ryakoze akazi gakomeye yego ndashimira Imana cyane rero kariya akazi nakabonye kuko nari maze kumenyekana kandi yarambwiye ati nzakwamamaza ati nyuma yo kukwamamaza nkongeze umushahara indese Imana yabiku mana yabikubwira ibyo nuko Imana yarabimbwiye atumaga abantu nyine bakabimbwira ati kuri wa mugore wo gusengera nabandi yarakwibwira ati nzakwamamaza nkayishima cyane rero kuko nari rashuri ry'imodoka naribonye kuko itangazamakuru ryatumye menyekana ubusigaye wigiye n'imodoka umaze kumenya gutwara hose ngo wayikata ntago yari yayindekurira nyine ngo nijyane njyenyine ariko ntangiye kubimenya nkamenya ngo iyo ugeze mu modoka ikintu cya mbere ukora ni ukwambara umukandara nkamenya ibyuma bibiri bimanura ukageza hasi ku itapi nkamenya gukora kuri feri ya mbere y'uko imodoka ihaguruka nkamenya gushyiramo vitensi nkamenya no kugenda nkora ku muriro buke nirinda gushyiramo umuriro mwinshi kandi uzi gusoma neza no kwandika oya ntago mbizi neza kuko nagarukiye mu wagatatu uzakora provizwari ute ubwo nagarukiye mu wagatatu gusa nari mbongo provizwari uzayikorera ute nzayikorera kandi nabwiye n'imana nti nubwo ntagira perimi uburyo nasabye imana gutwara imodoka hari ukuntu ugira amahirwe ukaba washaka nko mu cyaro cy'iwanyu ugashaka nko ku mugabo ufite imodoka akaba yajya nk'i Kigali agakenera nko kuyiguha ngo uyisubize mu rugo yego cyangwa se akaba yaba ari nko kuyiseta agakenera kuyimuzanira cyangwa se nkaba nagemura nk'ahantu hafi cyangwa nkajya no muri sara ahantu hafi nkijyana nibwo buryo nasabye Imana ko inyigisha imodoka ariko na provisor uzayibona rata na nubwo ntayibona nago nagira umutima uhagaze kuko nimba nkiriho sinkenyuke simfe ntunguwe hakizatuma itampa umugabo ufite imodoka ukunda abagabo wa muntu n'ukunda abagabo babakire narumiwe si ku cyumva ushaka umugabo ufite imodoka nyine ufite imodoka y'ivatiri iri ku rugero rwiza ariko hano ubu ushaka ikamyo iri ku rugero rwiza pana nyine kuko amavatiri niyo y'abaturage ari ku rugero rwacu none se ikindi kibazo iminsi umaze i Kigali ufite n'akazi i Kigali kuki ugomba kujya gushaka mu kurungurwa mu cyaro ubundi none se nashaka aho ntashaka niho numva nyine niho numva nkunze
mu cyaro abivuze ni wa mugabo bigo vanga ni Thomas imbere Thomas uramukunda uramakanya aha ndamukunda nyina nase wa waburi uba iwanyu ntubona umuntu ngumuko ntube waragize n'umuntu ukunda muri karitse iwanyu eh se vama ne watumye ibaza abahungu bose ba wahuye na bikigari ariko uracyamuvugana n'uwo eh nuko nyina ariwe nakundaga kubona umva ndamukunze kandi nongere gushimira n'uwiteka imana eh hari mushiki wabo washyingiwe akora ubukoje bundi arantumira ngerayo turaganira turasabagira umuryango mwiza cyane n'ababyeyi beza kubi ndabakunda cyane urabakunda cyane yego nibyo nari nibone kunda kubaza ngo dusobanure rwose neza uraje harimo kwiga imodoka usigaye bagufasha nubwo uvuga uti biracyaguranya ariko wizeye ko bizakunda harimo akazi ubonye nakazi sibyo aranimutse nago kiba wabaga uko manager mwatandukanye kandi uravuga uti nyenda shimira itangaza makuru ko bintu maze kugeraho nibo babimfashijemo ibuhanzi waraburetse ntago uzabukora bimeze bite indirimbo zawe ntazo uzasohora kandi nari ntegereje masera hari umu masera wo muri Kenya ejo yaraje tujya kwa Emmy Pro ndakumva tujya kwa Emmy Pro nyine na Padiri Rushigajiki nibo tugiye gukorana indirimbo y'i Roma zayikoresho cyangwa kuwa mbere noneho ni ndangize y'i Roma ndahita nkurikizaho imvugo kuko na bosi yanyemereye kumfasha kandi asanzwe afasha na ba Patrick Nyamitari mu recording yitwa Dore Imbogo ariko irandirimbo izaza ari igikonyozi nabanje gufunguza na cano nyine yanjye kugira ngo mbonaho zajya nzishyira yitwa ngo iki noneho yitwa Dore Impara ka kubera imbogo nabonye imaze kwamamara ese uyita vava oya hi vava nyine emeri niyo wivuga emeri nyamuneka oya hariho ibindi byinshi cyarara ibyihore byihore byihore utabivuga aho urutubwiye imeri na password byayo ni Dore Impara ekera zibire cyano nyine ni Dore Impara rero nuko bazaje babikwiba kubera iyo kibazo ntago babinyiba ntukape kubivuga nago bari uvuga izina wenda rya cano gusa eh yitwa ngo iki Dore Impara siko cano yawe yitwa abantu bajye gukora iki subscribe akora hano nayuze kuyivuga fresh nje kora hano urarenze ngo bayita Dore Impara bajye gukora iki subscribe kuri Dore Impara Dore Impara ariko ndandirimbo nimwe irajyaho oya nza ishyiraho kuwa kabiri cyangwa kuwa gatatu zabanza yitwa ngo iki iyo y'i Roma ariko mu bintu ngo byateje kibazo ngo hari amafaranga menshi wagiye woherezwa n'abantu baba hanze y'u Rwanda mana ibyo byo ntago nabigarukaho mba narakoze n'indirimbo nyinshi narapfuye no mu kibuga ariko nyine ntakunda ngo ayo mafaranga ari mu bintu byagushwanishije cyane n'uwavuga ko ari manager wawe nibyo rahira ntago tugeze dupfa amafaranga twapfuye uwo mukobwa uhari iby'amafaranga nta kintu byari bimbwiye ahubwo hajemo akavuyo nyine kuwo mukobwa wawe none kuki uvuga ngo iyo ngo barakozemo ibintu byinshi niba nta kibazo byari guteye bya nabitekerezagaho ariko ntago ari cyo kintu nyakuri twapfuye ariko nacyo cyarakubabaje akajya uvugisha ukuri byarambabazaga byarambabazaga ariko simbyiteho cyane amafaranga menshi wakiriye nangahe nubwo waba utarariye yose ibihumbi 700 cy'uwo muntu wo hanze nyine yari yanyemereye miliyoni n'ijana abanza koreza 700 nyuma yohereza 400 ngo yashyize he 700 yose nyine 700 yohereza nagabanye na manager wanjye atatu n'itanu atatu n'itanu mwahise mupasura telefone y'ibihumbi 80 nguramo imyenda menya igeze mu 100,000 nyuma yaho rero nkagenda nongeranya ndongera ngura ikindi kimasa cya 3.5 ese mama ubwo nyuma y'imashini mu cyaro umaze kugeraho n'ikimasa noneho nyine imashini nanze kuyigura nshyiraho iry'itanu ngura ikimasa noneho buracyawe mu desipora nyoreza ibyo 70,000 mbanza ngura telefone n'imyenda hasigara 100 ndaribika anyoherereza ibindi 400 manaje afataho 100 sigara na 300 bizunguza mikoro cyane yewe ndamanuka nyine njya gushaka ikindi kimasa waduye wese urama amafaranga
ngenda nyatanga si wa mugani yigeze mu cyane bagira ngo wakiri ikigari koko vava ko bakubona kuri za YouTube ngiye 380 ngenda nyatanga asigara 35 buri kimasa nyine cyatatu nibyo nakubazaga nti ubu ngubu yigeze mu rugo mu cyaro nti bagira ngo wabo obaye umukire nyine bagira ngo ndu umukire kambira ngo nimbamo kandi mpandi buje gusura nk'abana b'imugana abakecuru nyine bishuti zanje batagira amaguru kandi nabo nga basigira amafaranga Uzitonde. Zwo cyo uzakora gusa wakora akazi wagira ute. Uzitonde ujye nasenga abahungu b'ikigari batazagutera inda vava. Nuko bese abahungu b'ikigari se baza bakaguterura aho uri bakagutera inda. Keretse nawe wabigizemo uruhare. Eh. Agushukashuka. Niba nyine boss aguhaye akazi. Warangize nacyo gituma njyewe nanga kubivanga no gukundana. Kuko hari gihe guhamagara ngo murakundana ngo ino ndebe. Boss akaba arahageze. Agasanga ntuhari. Akakwiruka nibyo wiyemeje utabigeze kandi wabonye akazi bikuvurye ese ubu niwakunda nangu nakora akazi bikunde ntabwo byakunda kubera iki keretse nyine ari wa muntu uri bubwize ukuri akakumva ntagerwa guhamagara ngo ngwino usure ngo ngwino tujye ibunaka ngo uzaze wambaye ibingibi ngo dusoke ari wa muntu uri buze nko kureba ku kazi akumva ko atagushwanisha na boss ngo nta kibazo ese ubu ku kazi ukora iki ibyanyi ni iki ku kazi nko nkurikirana amazi n'amafanta hari ukuntu nyine nk'umuserevera z'akavuga ati hari umuntu ushaka fanta akabanza rero akabyandika ku cyuma fagitire yabyo ikasoka ukabona kuyimuhereza kandi umaze kubimenyera nta kintu du turekura hanze icyuma kitagisohoye vafasha ariko imana ikura ku cyavu koko kukaririmba ngo bakaririmba ngo iki nyewe ntayo nzi reka turirimbira kawe kuko imana ushaka gushimira imana kuko njyewe nubwo ibintu byacemo hakazamo gushwana kwinshi induru nyinshi ariko ibyiza byarangiye neza byarangiye ufite akazi sibyo hajya gukora hehe mu mujyi imbere kwa rubangura twamamaza nta kibazo noneze kuko baguhaye akazi iyi ni restaurant nyine iri hejuru ya Tekino muri gift gift dushimire na gift yaguhaye akazi sibyo iyi ni fresh cyane yego kahoro uririmba karirimba gashima imana batera nkunga mwese n'inshuti zanjye bifurije umunezero ibihe bidashira kuba turiho twese tugihumeka iryo ni ishimwe rinini imbere y'umukiza inshuti n'imiryango turacyahumeka iryo ni ishimwe rinini imbere y'umukiza abasinziriye nimwihangane mu byiza no mu bibi tugomba gushima imana abasigaye kuri iyi si dushima uwiteka iryo ni ishimwe rinini imbere y'umukiza batera nkunga mwese n'inshuti zanjye bifurije umunezero ibihe bidashira kuba turiho twese tugihumeka iryo ni ishimwe rinini imbere y'umukiza abavandimwe n'inshuti turacyahumeka iryo ni ishimwe rinini imbere y'umukiza ndagushima mwami ukora imirimo n'ibitangaza iryo ni ishimwe rinini imbere y'umukiza wow harimo cyakoze ni keza uba warakiyandikiye kandi vumaze kwandika indirimbo zinge ko zigaye ibintu ubwo mfite indirimbo nyinshi haba iz'abanyagaturika ndetse n'iz'imihigo muri rusange n'iz'imana katuririmbira kandi gatandukanye nako ngako y'abanyagaturika oya cyangwa akushatse hari indirimbo njya nkunda nakoreye mu rugari ivuga ngo buriya hari indirimbo rero ubushobora kuba ufite utaranaririmba n'ahantu haramwe ukuntu waririmbye dore imbogo batari bayizi kwigira ugasanga harahiye nyamara nagiye ngenda nziririmba ririmba indi nyine utaririmbye twumve nagiye ngenda nziririmba uziko nahuraga n'abamanibu nkaririmba indirimbo nyinshi
ariko arakarimba kaya nkunda kagugu urage mwamaye na ufashe impamba ndagira ngo nzamuke yaminga nkadandabirana uwo nongoreye wese akanyima matwi haru wambonye nzamuka yaminga ibyo ari byo byose uwo ni rugira intambwe zanjye ziterwe na rugira ukuri kwanjye kuzwi na rugira nyiringabo ukora iby'ubutwari gahotera intambwe gahotera intambwe gahotera intambwe mukuri n'imihigo gahotera intambwe dusatira ubuzima gahotera intambwe dushimire rugira nyiringabo ukora iby'ubutwari gahotera intambwe gahotera intambwe gahotera intambwe mukuri n'imihigo gahotera intambwe dusatira ubuzima gahotera intambwe dusingize rugira nyiringabo ukora iby'ubutwari Wow! Nu arăcunu că niște lucruri soza. Nyiringabo. Anjiroga soza, tu cum niște cum niște nu ucaranjiz. Ucaranjiza. Gahoteri namge mukuri n'imihigo. Gahoteri namge dusatira ubuzima. Gahoteri namge dusingize rugira. Nyiringabo. Ori byutwari Chef friends ari ukuntu kanyorosha rwose ngumva nabantu bavuga ngo nta mpano ufite ubundi barababikura hehe barabeshya mama ndirimba ndabikunda kandi nabyirutse mbikunda cyane abantu bakavuga bati dore imbogo nimba koko mumwemera nk'umuntu ufite impano umufasha kuri imiziki timwe kumugira umunyarwenya kumunyega ibintu nk'ibyo ngibyo ntibijya bikugeraho nawe bingeraho ariko ntago mbyita kuko umuntu afite uburenganzira bwo kuvuga uko abyumva abafite uburenganzira bwo kuvuga nk'ikintu ashaka uko acyumva nk'ikintu ashaka uko acyumva ntago bikubabaza oya nta kibazo mama amagambo wagiye uvugwaho nyuma yuko ariko njye ndanamera nk'uwa mugeni ngo wiki umugeni niba ngo ari urutozi rwamuriye baragumara aceceka ruramurya mpaka ngururamurya mpaka nahe ngururamurya nyina rindapfa aya cyane byo nako byabaye aze nguruze kuremwa na vava ngo byagenze gute ngo umugeni urutozi ngo rwara muri iyo ngo yanga kuvuga aragumara ihangana kugeza ngo apfuye nawe gatozi kari kakurira ngo gutera ngo nakomya kwihangana nagira ngo nkubaza amagambo wavuzweho nyuma yuko baye umustari bitunguranye akakubabaza nayashye umva nge nta amagambo ntago njya mbyitaho ntago njya mbyitaho ntago njya nkunda ibintu bindemerera ngiye kubyitaho bikambabazana bangiye kwiremereza mu bintu by'ubusabusa nta kintu njya nitaho ngewe abantu bavuze ko bagutukiye kuri Twitter ntabyo uba warabonye ntabyo nigeze mbona ariko hari umusaza wigeze kuvuga niba ngo ari Rwema na mama ngira ngo arabizi aravuga ngo Valentina ngo ntago ya niba ngo ari umubyeyi simbizi nuko nabyumvisha ariko nge nta kintu biba bimbwiye pe Twitter surayize yaho naje guhura nawe urwema nawe mbona na nkubwira uti wo urwema ni wakoze iki se Rwema ngo yashaka kunyoreza ku ishuri kujye kwiga kwajya ndihirira ngo amashuri nise uko cyo wabyanze kwiga kandi ari byiza arega bari kubeshya buriya rero nari nturanye n'umuryango pe abana b'uwo muryango bakabura ubwenge bakabarihirira privé umubyeyi akagurisha inka akagurisha inzu abana ngo bige n'ubundi abana bakagaruka kwa kundi bagiye yego kandi uyu munsi baba mu rugo rero kuvuga ngo umuntu aka kanya ufite intego yo gukora nk'ibyo 180 ku kwezi ngo abe yagura inka yisa muri gift umuntu hari wese yariye yari ifriti yari inyama yanyweye fanta ukajya ku ishuri inzarika kurira kuri ya ntebe y'ishuri ntago wumva neza uhora utekereza ati
mbankoreye 80 kwezi kurashize baba babimpembye nkagura mwihene mbankoreye 80 kwezi kurashize baba yampembye nkagura minga ubwo ngira amahirwe yo kuba wampa bitanu nkamenyango ndavanamwe ibya bibiri nkugarure bitatu reka nikoreye business y'ubucuruzi akaba nibyo bikuri mu mutwe wajya kwiga n'ubundi wawundi ukurihira amafaranga katangira ubusa umwaka ugashira nta kintu ugezeho kandi wa mwaka wari gushira hari icyo ubonye n'hari n'icyo mu rugo bagezeho yego mama arambwira ati mwana wangerera igihe cyo kujya kwiga cyararangiye wa munezero wo kudidibuza icyongereza hariya wihorere wa munezero wo kuba umuyobozi runaka wihore ntabwo abantu bose bagize gute bizi pagasirize arakushuka nuko rero ndavuga nti mana nagusabye igishoro nicyo kintu napfukamye ngusaba ntabwo napfukamye ngusaba ngo mpindura dogiteri mpindura iki kandi igihe cyararangiye abo bose bavuga ayo magambo bakureho si yavuga ngo igihe cyararangiye ufite imyaka ingahe dore imbo ku buryo uvuga ngo ntabwo wajya kwiga 24 isiyo n'imyaka myinshi ku buryo utakiga ariko bitewe n'ibiba bindi mu mutwe ntabwo najya ku ishuri ngo mu mutwe wagezemo gupagasa byararangiye ntabwo najya ku ishuri ngo mfate cyane ko nabari abantu bari kubeshyerega uhera ku wa mbere kugurira imyenda y'ishuri amakayi bikoresha byose ni ukubeshya ntago ni nko gutwika ese ubwo ugiye kwiga watewahera muri primaire ubundi kugira ngo umuntu akwemerere kukwigisha ishuri akugurira ibikoresho byose akurihire ni umwe ku ijana keretse hahagaze Yesu gusa keretse Yesu gusa naho ubundi biragoye mbese waravuze uti ngewe mwimbeshye reka nikorere business nshaka amafaranga i Kigali nzagende norore ibindi nsimbizi gorata none ukuntu biba bitangaje baze nk'iyifashe umwanya wawe ukajya kuri Twitter ugatuka dore imbogo atanaze Twitter icyo ari cyo si uko se ahubwo nibere no mu rupagaso ntabonye n'umwanya wo kwirirwa kuri izo WhatsApp ngo twirirwe duterana amagambo kuko ngiye ntabwo nafata telefone ngo ngiye gutongana n'umuntu umukiriya ari hari atinzanira amazi umukiriya ari hari atinzanira fanta nta mwanya nabona telefone mba nayirambitse nkacunganwa ahubwo nuko mvuga ngo mbonye 10,000 reka mpamagare mama mubaze ko afite umunyu none ninjya ku ishuri wenda mama arashaje ararwaye ayo mahirwe yarandenze nari ngeze kuri rwabo rwo kumubonera umunyu ninjya ku ishuri azabaho gute kwa mugani buri muntu wese rero Imana yamuremye ifite uko azabaho gusa nimba ari ikintu numba ari umuntu nabonye ukunda ukunda mama wawe ntago tuzabaho ngo nuko twize icyongereza gusa abatarize icyongereza tuzabaho gwiki arakantu uba uvuze kandi urambitsemo wisekera uvuze ngo iki ntago ari uko ntago tubaho ngo ni uko tuzi icyongereza n'abatazi icyongereza tuzabaho yego rata wawu none wariyakiriye wowe mba numva nta n'ikintu bintwaye pe nta nubwo njya nkunda no kuvuga ngo ntago nize kuko nimba ndi mu mwuka nkaba nkibasha guhumeka ubundi hari abantu bajya hanze bakiga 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 ariko ntabwo Imana igendera ku bwenge wakuye muri Amerika ntabwo ugendera ku bwenge wakuye mu Bubiligi niba utazi kubana n'umuntu neza ukaba utazi gukoresha ukuri mu kazi ukora akariko kose ntabwo cya cyongereza wize hanze aricyo kizakuhesha akazi yego ahubwo icyubahiro Imana itanga n'amahirwe yongeraho ku hejuru y'amashuri n'ubuntu bwayo n'urukundo rwayo kuko itakwemereye ngo uraba dogiteri ntuba dogiteri itakwemereye ngo uraba minisitiri ntuba minisitiri n'ahandi uzasanga wageraho ukabivanga wamara kubivanga yarangiza yubwo ahita kwicaza kuko utigeze wubahiriza ukuri ukuri nibwo bwenge bwa mbere Imana yemera nugenda n'ukuri uzasinya konta rutarize bikundi yego nugenda n'ukuri bazaguhembura utabazi bikundi nugenda n'ukuri uzacumbikirwa ahantu utazi bikundi ukuri niko kwa mbere waba warize waba utarize ntawe uzakwizera utakoresheje ukuri ariko vava narakubonye utinya guhemuka ndabitinya cyane kandi nta mubosi wakwizera umuntu ashobora kukwizera akagusiga ku bintu nk'ibi ngibi akanagushakira manager wize icyongereza ariko ukaba uri wowe mukuru wa bya bintu kuko akuziho ukuri ukuri rero nicyo kintu cya mbere tuzagenderaho kugeza tukuwe uragira uti ubwenge Imana idusaba ntabwo arwo dukora mu Bubiligi nta nubwo ari ubwo muri Amerika ahubwo ni ukuri kuko ntabwo uzaba udakoresha ukuri ngo ubure na wa mubosi
mubwire ngo mvuye muri America ngo reka nkore gutya nkore gutya hoya nubu dafite ukuri ntago bizaguhira asaba ndavava tegeze umwere we ntuje ubeshya nyine ndabeshya ariko noneho kubeshya biratandukanye ashobora kuba yaza akanyizera akampakazi amafaranga yose ngiye nkurira ngiye nkura kuko ntazi kugabanya amafagitire kuko ntazi kuyagira nkayakusanya neza nkayamuha akanyizera kurenza wa wundi urangije kaminuza bitewe nuko imana yaguhamirije wow yitwa vava aduha ireba muri kamera ariko ureba hano wowe nukagira isoni nukarebe nukagira isoni kandi imwe mpamvu nkwengurira muri kamera uburi kuvuga ibintu biri mu bwenge sibyo baba ndi bavuga ngo ntabwo wize ngo ni wagize ute ariko ibyo ngibyo ntaho babyiga ngira ngo je ni ibintu imana ihera umuntu nibyo bavuga guti imana iraguhamiriza imbere y'abantu yaraguhamirije iraguhamiriza ikakubwira ati sinya hano utarize fatiye mburi aje y'imodoka utarize kandi agira hano kuri firi utarize kandi agira hano ni kumurira utarize bibaho ikakwemerera icyubahiro cy'abana barangije secondaire kaminuza kandi wowe utarigeze yaje gukubita umugabo wari yarangije amashuri isatsi naramubwiye nubwo ntize ariko mfite ibyiringiro by'uko uzampa umugabo wize warangije secondaire kugira ngo ninjye haramuka abandi nkahinga amashu 500 azamenye kuyajera yego ninjye haramuka abandi nkahinga umubande w'ibishekejo nka pakiza imodoka azayikurikira amenye kugira gute kujera ya mafaranga nicyo kintu muranyisaba kandi bava ndagushimiye cyane kabisa ni iki mu buzima uvuga uti irene nubwo tuganira ariko iki kintu cyarambabaje pe nta kintu kijya kimbabaza nakubwiye ko nta kintu kijya kimbabaza nta kintu kijya kindemerera umuntu utababara ntagaba tutonganya aka kanya tugapfa ikintu nkabona ko ari ukuri minota 30 niyo myinshi nkirakaye nyuma y'iminota 30 biraba byamvuyemo nta kintu kijya kindemerera ngo numve nisizemo umuntu ngo numve ndamwanze ntago bijya bimba ariko numvishe uri gutonganya supermarket ndavuga narakurakaje nyuma y'iminota 30 ngira umujinya mu minota 30 ariko nyuma yaho ibintu byose mbamaze ariko biravuga uti yajya avuze gutya yaravuze nyine ngo ntagwa nzi ngo nubwa mbere ngo mbonye ngo yice hagati indushye ebyiri ngo harya we ngo ukora iki ngo harya ngo uri umukozi wo mu rugo ngo njyewe ngo sinjya mvugana na bakarya rugo ngo njyewe ngo cyane ko ngo nta n'ahantu mba mpuriye nabo ngo mfite amafaranga menshi ngo njye ngo ntahantu mpurira n'abakozi bo mu rugo abagukoze ahantu agukoze ahantu umuntu urarakaye nuko ubwo rero nyine nari ngenzi ngo nje kumushimira ngezeho nyine avuga amagambo menshi ndamwihorera aya bararakaye wiva ngo aramwihoreye sinabibonye se aramwihoreye n'ukuri nari nzi ko butajya urakara nabonye urakaye navuga nti mu minota 30 nkarakara pe bikanamvuna ariko nyuma yaho mba numva ari ibisanzwe kandi ubundi uri umwana mwiza pe banga n'umuntu ukora akazi sinjya nkunda umuntu umbwira nabi umuntu ukubwira nabi nta mpamvu n'imana ntabwo imukunda wow yitwa vava ngira ngo twagerageje kuganira nyuma yaho azi i Kigali amaze kwamamara yaje gusubira mu rugo abona ibintu birimo ibibazo hashize iminsi aza kugaruka ari nabwo yaje kubona akazi ubungubu yatubwiye ko afite resitora akora hano mu mujyi wa Kigali ndetse imuhemba ku kwezi nkundi mukozi uwo ari we wese usanzwe nimba wari ukeneye kumenya amakuru yaho uko byarangiye bya Dorimba kugira ngo ujye ubona ibiganiro byinshi wenda akora bigamije gususurutsa abantu mu kumaca anatandukanye ariko ahanini utaramenya ngo ubimeze bite ubu ngubu uba afite akazi ndetse nawe yari atuye ntacyatuye asigaye atuye mu kandi gace kanini no kuvugana akivugira nta kibazo ni ukuri oya nta mpamvu nimwe wo guhisha hano witu ni Nyamirambo wowe mwana ni Nyamigyoza Nyamirambo kugira ngo mpamenye byaranshanze ariko simfite ikibazo ubujya mu kazi gute uratega abantu ntibagenda bagushungera bavuga bati dore umustari dore n'iki n'iki dore imbogo cyangwa nkatega imodoka ariko nyine abantu ntabwo byabura ujya muri bisi bikoroha ariko bakagenda basakuza ngo ni indirimbe dore imbogo ngo ni abari akavuyo nyine abari akavuyo ariko urihangana urabimenyereye ndihangana nyine nkabihorera okay rero ngo dufata amaselefi abo nanze ko twifotoza bakababara bakantuka bakarakara nuko
ubwiye wateze imbishi ugiye mu kazi nduvuga ngo nuko vinye mirambo ujya mu mugi bugera yuki muri mudi y'akazi nti ugera yo byapfuye uvuga uti abantu banishije umutwe nyine haba hari no mu kazi nuko ahubwo nirwana n'abantu benshi mu kavuyo nirwana mfite stress ntaha nyine numva umutwe wandiye kubera urusaku umuntu twifotoze ririmba nyine barakavuyo gusa bakubwira ngo turirimbire gura n'abantu benshi buri munsi biba ari ibintu bitera stress ariko nubwo bitera stress ushima imana dorimbo ndayishima cyane kuko ari yo imfasha muri ibi byose niwe mugenga w'ibihe byose niwe umenya amajya n'amaza igihe umuntu akiri ku isi bibiliya rero iravuga ngo hari ibihe by'umubabaro n'ibihe by'umunezero ibihe by'umubabaro wanjye n'ibihe by'umunezero wanjye gendana nayo ubuzima umaze gucamo uhuye na byinshi mu gihe gitoya niki byakwigishije nk'umuntu ikintu byanyigishije ukuri niko kwa mbere ukuri kwirinda nyine kubeshya ukavugisha ukuri nicyo kintu cya mbere ngendana nacyo nicyo byakwigishije kuko ntago wabana n'umuntu utavugisha ukuri ngo muzabane cyangwa muzahuze ntago byakunda ntaho wageze ukwibuka uvuga uti ndabona byanze noneho ibi bintu ngiye kubireka nitsubirire mu rugo burundu sinzagaruke mtiretse mbikanombe niho nabonaga bintesha umutwe nkabana n'akavuyo kuko numvaga kariya kazi ko mu rugo ntashaka kuguma kugakora namubwira ngo naza n'umukozi ntabyumve ndavuga nti reka ngende kuko numvaga nta handi hano najya kuba no muri bene wacu numvaga ntajya kubamo ndavuga nti reka ntahe nibura wenda ashobora kuba ari inka yanyemereye ni njye kuyahirira mu bantu ushimira kuba wagera muri Kigali b'ibyamamare ni bandi ku buryo uvuga uti muri iki kiganiro nshimiye aba bantu ni ukuri Imana izabageze kure abashoboka ndashimira mbabazi kuko nakoze ikiganiro kwa Rose amara nk'ukwezi kose abari we ugikurikirana afata nimero arampamagara ati nakubonye kwa Rosa uzaze duhure ubahehe se kutongeye gukora ikindi kiganiro niwe muntu wa mbere usa nkaho yanzamuye kuko yakomeje kunkurikirana dukorana ibiganiro bigera muri bitatu bitamenyekana inde wundi wundi muntu twakoranye ibiganiro kenshi ni nuvuga abanyamakuru gusa mu bastari bose mwahuye abo vuga utaba abantu ndabashimiye hari ukunzamura nkamenyekana hari no kunzamura mu buryo bw'inkunga uwo nshimira nyine ni Bruce Merede nshimira cyane Bruce Merede iyo mvishe bamututse urababara birambabaza ni ukuri birambabaza ndamushimira cyane yarakoze n'umuryango wanjye waramushimiye cyane ariko nigeze kumuhamagara ndamubwira nti ubu ngubu Imana ikomeje kandinda nkakora ubukwe wazaza arambwira ati nzaza uvuga akantu k'ubukwe buri munsi hari umuntu wabukwemereye nyine yarabunyemereye Imana arambwira ati nzaza icyo kintu rero nicyo mama aguma kumbaza ati se yarakubwiye ngo azaza ntazaza ngo burasa azaza ntazaza Melodi yakwemereye ko ku bukwe bwawe azaza nicyo kintu cya mbere namuhamagaye mubwira musaba arambwira ati nzaza umubwiye ko mushobora kubera inyamasheke arakubwira ati nta kibazo nzaza ariko byose nyine ni Imana ibigena turabipangara ubwo dusinzira tutabigezeho ni Imana igenda ibigena nyine wow ngira ngo ntacyo nakubajije mu byo nifuzaga kumenya kuko numvaga nifuza kumenya nyuma yuko ubaye umustari ubaye hute bimeze bite urumva ko uranasa neza by the way urasa neza dore imbogo rwose warakeye ewana ibintu ni waneza ni ibintu nisaba ni umutekano ni isuku ni ugushima Imana bivuze ko rero icyiza tunashimira Imana nuko uraho uratekanye ndetse n'ubuzima burakomeza kugenda neza aragira ati ndashimira Gerald Mbabazi umunyamakuru wa RBA ufite na YouTube channel ye yitwa The Story by Story like ego ni show icaho yitwa gutyo ubu yo yitwa Gerald Mbabazi ngira ngo ego ndetse n'abandi batandukanye ariko cyane ndashimira Bruce Melody kugeza naho yambwiye ko no kubukwe bwanjye azaza urumva nyine ko akantu k'ubukwe abagafite amakuru sha dore imbogo nuko aba yanze kubitubwira n'ukuri ntayo pe akantu k'ubukora tubwira nyine ni cyacyifuza umuntu abwira umuntu baganira
Se nta muntu wagutwara mudakoze ubuko ubundi? Nawe. Yesu we. Mukundanye se. Ntago nabyemera. Mukundanye ugasanga ntago ubukwe mufite ubushobozi bwako. Ntago nabyemera. Izabanze bumpe nimara kumubushobozi bw'ubukwe ibone i. Zana nkuba zimva za mikoro ngwaze n'uvuye kwizunguza. Ikibazo cy'amatsiko. Urashaka umugabo cyangwa urashaka ubuko? None se yampa umugabo itankoreye ubukwe ikabimumpaye ite? Ko se nsubiza. Itamu hagati ibintu bibiri. Urashaka umugabo cyangwa urashaka ubukwe? Urashaka ubukwe. Nasaguhu umugabo mutakuranye ubukwe kavuga ko takoze nabonye ngo nabukoze kuri YouTube abana benshi bakaje bamumagara bakambwa ati se wishingiye ute umuntu washingirwa ntabwira ntatumira abantu ati se uyu mugabo nuwahe ere so kuva papa kubaze ubukwe ushaka kuguha umugabo mugakora n'ubukwe ariko nyuma y'iminsi bigapfa bigapfa se iyo bipfuye ariko nabukoze nishingiye kuse kuki ukunda ubukwe cyane ndabukunda nyine niyo wa mugani mutandukanye mubasha kugira uko mu byumvisha leta kuko mwamwarasezeranye ariko iyo mushakanye mutarasezeranye na hantu urashaka ko muzapasura sha nta hantu sibye ko nta nabyifuza zashaka mu cyaro shake kubana nabyirukanye nabo pana kubona n'umugabo ngo ni w'ikibungo ngo ni w'ubutare ngo ni wahehe ntumuzi ngo murabanye ntabwo ubu nta wazari ukoraga gutereta bigakunda reka reka na haza bashaka ngo baririmbire imbogo gusa ntago bajya bambira ibyo gutereta okay ashyira mikoro antwe rero turirimbira imbogo ubundi wigendere ntaribe kabisa ririmba dore imbogo yawe nongera nibutsa abantu nyine cano yanjye ko ari dore impara yitwa dore impara cano indirimbo kitwa dore imbogo eto yitwika n'umundi noneza ko wahiye hari utunyamaswa dutoya tubiri tuba hariya muri parike y'Akagera dore imbogo dore imvubu dore impara ibyo bintu bintu narabikunda ndabikora nkufashe mikoro narabikubwiye ntukaririmbizo zonyine pariki irimo inyamaswa nyinshi njye uvangamo n'izindi njye uririmba uvanzemo izindi ubu si inyamaswa zindi kugira ngo zizagire icyo ari weririmba ugende uvangamo utundi twumve gerageza ushyiremo inyamaswa nyinshi wowe nese birunga ntabwo ari pariki byo pariki birunga ingagi ibana n'imbogo zirabana ingagi n'imbogo cyangwa ingagi zibukwazo ingagi zibo ziba ziba mu birunga nyine zibukwazo birunga mu birunga ntabwo nzine ariko ibana imbogo zibayo imbogo ibayo rwose nzajya kuyikorera Nyagatare mu birunga no muri Nyungwe hari imbere ugenda ushyiramo inyamaswa nyinshi kuki uvuga inyamaswa eshatu zonyine ngewe zirantizo nkunabo ufashe mikoro kabunye gufashe ariko nyine wagenze sekamo n'izindi abandi bakunda ningagi nzazongeramo ariko zirantizo nabonye n'amaso yanjye abiri shyiramo n'izindi ariko aho zijya uraharyama sesekamo inyamaswa twumva dore ingagi dore inzovu dore impara noneho ibaze ugeze muri parike ugasanga harimo abastari baje gusura izo nyamaswa nabo ukabura babonye nyine nabo ukabura babonye urugero ugasangamo Bruce Melody yinjiye muri parike aje gusura inyamaswa ukabona super manager arahinjiye uri kumva nyine ni urugero nguhaye ukajya kubona ukabona super manager arahinjiye ukabona na Melody arahinjiye abandi bastari bamaze kumenya n'abandi ba Gerard Mbabazi ukabona barahinjiye araririmba se oya akaririmba ariko ni umunyamakuru ese umustari ni umuntu uririmba gusa ubundi ye umuntu nyine ukora indirimbo oya akaribyo ngibyo wowe n'abastari b'abanyamakuru hari abanyamakuru niyo naho abasanga hari abakina filime nakora ikinzanye mwarimba ibyo naba narateguye n'umuntu ntabwo bashyiramo indirimbo yawe se ngo uvuge uti mise mbona na Bruce Melody
Wow, ndagushimiye cyane wakoze kuza Dorimbo. Reka nkure kujye mu kazi. Ari uyu munsi urakora. Reka nkure kujye kuruka rero kugira ngo ubone umwanya wo gukora akazi, ariko nagira ngo tubaye nduha abantu amakuru yawe bamenye ko muri iyi minsi uwitwa Dorimbo go abayeho. Thank you so much. Shimira abantu akira mikoro yawe. Ndabashimira cyane abatera nkunga abafana banje. Ndabashimira kandi kuba tukiriho tugihumeka. Nabwe nishimwe rinini imbere y'Uwiteka. Bye bye.